Twongeye kubasuhuza abakunzi b'Umugano TV, uyu ni wa mwanya w'ibiganiro byacu. Nk'uko bisanzwe rero uyu munsi turi kuwa gatanu, hari seri y'ibiganiro twatangiye tubagezaho kuwa gatanu. Ni ibiganiro byibanda cyane ku kwisobanukirwa. Iyo seri twayise urugendo rwo kwigarukaho wowe ubwawe. Tumaze gushyiraho episode 6, muri hangana episode y'ubushize naribeshye sinashyiraho 5, ahubwo ngumishaho 4, ariko iy'ubushije yari episode ya 5. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe tugiye gukomeza ku biganiro byacu muri uwo mujyo, ibiganiro bidushishikariza kwisobanukirwa, kongera gusubira ku isoko, kugira ngo kuko akenshi ibintu tunyuramo bya buri munsi cyangwa se ibikomere twitwa ko dufite none, hari igihe isoko yabyo iba yaraturutse hahandi hasi mu myaka y'ubuto, aho twakuriye, mu miryango twakuriyemo. Niyo mpamvu rero ibi biganiro ari iby'ingenzi, nanabihariye umunsi kugira ngo tubanze tubigemo indani, kuko kwisobanukirwa ni umuzi cyangwa se umusingi wo kugira ngo wiyubake none ndetse n'ejo hazaza, kubera ko uba wamaze kumenya ibyo ugomba gukomeza n'ibitari ibyawe ugomba kurekura, byakuvuniraga ibitugu busa. Uyu munsi rero tera agatebe hasi wicare, kuko tugiye kuvuga ku ngingo abantu benshi ibahangayikisha. Ni ingingo ivuga ngo iyo gutinya kwangwa bituma wiyibagirwa, bigatuma abandi bose ubabwira yego, ndetse no mu bikubangamiye ugasanga iteka kuri lisite y'ibikenewe, wowe uza nyuma. Hari abantu rero benshi usanga bavuga yego cyangwa bakabwira yego abandi bantu bose, ariko batakibasha kwibwira yego ku byo bo bakeneye. Bemera ibintu badashaka, bikorera imitwaro itari iyabo, bahora bahuze, bahora biruka, ariko iyo habayeho nk'akadetante gatoya, kagahe ka bureke ko kuruhuka, ugasanga arimo aribaza ati ese muri ibi byose nirukamo njyewe ndihe muri ibi byose? Yagerageza kuri lisite ya karasoma, agasanga mu byo yirutsemo byose yirutse ku by'abandi, yiruka ku bandi, ariko we ariyibagirwa. Ese kuki kuvuga oya bigora abantu bamwe kurusha abandi? Kuki hari abantu bahita bavuga oya sinabishobora, ariko ugasanga abandi bumva bafite culpability cyangwa kwicira urubanza n'ikintu cy'ubwoba igihe cyose bagerageje kuvuga oya, igihe bumva aricyo cyangombwa kandi bakeneye. Akenshi ikibazo si uko baba badafite imbaraga muri bo, ahubwo ni uko ibyo bintu baba barabyize kera, barabwiwe ko gukundwa bisaba kugira gute, kwiyibagirwa. Niba rero wisanze muri iyi situwasiyo, ushobora kutayisangamo cyangwa hakaba hari uyiziho, tera agatebe hasi ngaruke nyuma yo gutumikira abadutumye
tuyiganireho mu buryo burambuye. Ubaye utarakanda subscribe waba uyikanda kugira ngo amavideo yacu n'ibiganiro bijye bikugereraho ku gihe nta kigucitse. N'umuryango Life in Fullness rero ni ikigo cy'amahugurwa gishingiye kuri psychology. Iki kigo cy'amahugurwa cyayatangiye 2017 kugeza ubu bakaba bamaze guhugura abarenga 400 kandi bagaragaza impinduka. Iki kigo gihugura abantu kuwa gatandatu no ku cyumweru guhera 3:00 za mu gitondo kugeza 7:00 z'amanywa. Amahugurwa kugeza ubu ngubu akorerwa muri Kigali. Numva ko abo mu nkengero namwe mushobora kuhagera ntimucikanwe, kandi mbibutsa ko ubu ngubu abarimo kwiyandikisha mu cyiciro gikurikira barimo bariyandikisha mu buryo bwihuse kuko cyenda gutangira. Ab'icyiciro kiri gusoza barimo barasoza ubu ngubu. Mwihutire rero kwiyandikisha kuko imyanya iba ari limite. Ushobora kuba wibaza rero ngo aya mahugurwa amarira icyo umuntu. Intego yayo niyo kwivumbura wowe ubwawe cyangwa se découverte de soi. Byenda guhura neza n'intego y'umugano. Aya mahugurwa agufasha kugufasha gusobanukirwa ibintu waba urimo byisubiramo uwizengurukaho, kandi akenshi bikaba bishobora kuba bituruka mu bikomere ushobora kuba udasobanukiwe. Ahangaha rero wigishwa uko wabivumbura, ukigishwa uko wabikira, ndetse ukanigishwa uko wakomeza ubuzima, ukanavumbura talenti zawe zimwe zagiye zipfukiranwa n'amahitamo mabi cyangwa se n'ibintu byinshi duhurira nabyo mu buzima. Ahangaha wigiramo imyitozo ngororangingo yoroheje ishobora gutuma umererwa neza mu buzima, kandi ukanakomeza kwigishwa uburyo ushobora kugira ubuzima buzira umuze no kubaho udahangayitse muri iyi si tubona itaburamo ibihangayikisha. Life in Fullness rero imiryango irafunguye kuri buri wese ushaka kuyigana. Ushaka aya mahugurwa cyangwa se amakuru arambuye wabahamagara kuri 0782 420 625, 0782 420 625. Iyo nimero mutabashije kuyibona mwahamagara nimero y'Umugano TV tukabaha amakuru arambuye. Reka rero twigarukire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, aho tugiye kureba ukuntu gutinya kwangwa bituma umuntu ashobora kwiyibagirwa, bigatuma ahora abwira abandi yego, akita ku byo abandi bakeneye ariko we akibagirwa ibyo akeneye ku giti cye. Aha rero ushobora guhita wibaza ngo ese kwiga yego, kuvuga yego no kuvuga oya umuntu abyigira he? Yigiye hehe ko bitemewe? Kuvuga oya nihe twigiye ko bitemewe? Hari environnement tuba twarakuriyemo se cyangwa imiryango usanga umuntu kuvuga icyo atekereza bifatwa nk'aho ari ukwigomeka, ugasanga kutemera ibintu ubwiwe cyangwa utegetswe bigafatwa nk'ubwibone. Ugasanga mu miryango runaka gushyira imbere ibyo bakeneye byarafatwaga nk'ubwikunde. Ugasanga umuntu baramubwira ngo uri umwikunde, uri iki, bakamwetiketaho amazina yose y'uko atita ku bandi.
Ibi bintu rero iyo bibaye igihe kinini buhoro buhoro, usanga uyu muntu watojwe gutya yiga gushyira amahoro y'abandi imbere yayo, gushyira ibyo abandi bakeneye imbere y'ibyo akeneye, kugira ngo ahunge ya jajimenti y'abantu. Hari abantu rero mu by'ukuri batigeze biga kuvuga oya n'igihe na kimwe, kuko batize ko nabo bafite uburenganzira bwo kugira icyo bahakana cyangwa banga, batemera. Mbese bo batojwe ko kwemerera abandi ibintu byose ari cyo kimenyetso cyo kubitaho. Ariko se tukiri aha ngaha, ni iki mu by'ukuri cyihishe inyuma y'iyi yego iri otomatike ihoraho? Akenshi yego ntabwo iba ishingiye rwose ku rukundo cyangwa se kwita ku bandi, ahubwo hari igihe iba ishingiye ku bwoba bwo kuvuga ngo nimvuga hoya baranyanga cyangwa baranjajinga. Hari ubwoba bwo gutabwa, hari abantu bakurana ubwoba bwo gutabwa bitewe na environnement bakuriyemo, akumva ko nyine navuga oya ari bwigize, cyangwa abandi bamuta akigendera bakamuha nk'akato. Hari n'abagira ubwoba bwo guteza amakimbirane, ugasanga umuntu ari wiwi, ari yego ihoraho otomatike. Kubera iki? Kugira ngo yirinde amakimbirane, kubera ko uwabwira oya atayemera. Mu rwego rwo kwirinda amakimbirane akavuga yego iri otomatike, mu by'ukuri atariyo yakavuze. Hari n'ikindi cyo gushaka kwemerwa, gushaka validasiyo, mbese kumva ko ubwo gushaka kwemerwa ni ikinyuranyo cyo gutabwa. Nyine umuntu kugira ngo yumvwe neza cyangwa afatwe neza, akumva ko ibintu byose agomba kuba ndiyo bwana, cyangwa se kugira ngo amare kabiri ati reka mvuge yego ndebe ko bwacya kabiri. Ni nuko nguko umuntu yabivuga. Ugasanga umuntu aravuga yego ariko umutima urimo usakuza oya. Nawe ubwe yamara kuvuga yego agasigara avuga ati njyewe imbere mu mutima wanjye nashakaga kuvuga oya, ariko yego yamaze kuyivuga kare. Ibi ngibi rero byose nubwo biba birimo biba, ushobora gutekereza ko nta kintu bivuze, ariko hari ikiguzi towutari, hari ikiguzi ibi ngibi bigereza ku buzima bw'umuntu urimo kubibamo. Kuko iyo avuga yego ku bintu adashaka, biramunaniza mu bwenge, kubera ko urumva aba afite contradiction muri we. Ntago aba arimo ahuza ibyo atekereza n'ibyo avuga. Aba abayeho mu by'ukuri mu buzima bumugoye butari ubwe. Urumva haba hari fayitingi hagati y'imitekerereze ye n'ibyo avuga, aba ameze nk'uri kwitwaza igitugu. Ibi rero biramunaniza cyane, akarakara bucece, bya bindi nyine umuntu agira, aba ameze nk'urwaye ikibyimba, aba yarabyimbiyemo imbere, niko twabivuga. Ni nk'ikibyimba kiba kibyimbiyemo imbere, ni nka bombe iba irimo imbere itegereje gushwanyuka, kuko ibyo bintu byose atavuga biba birimo. Ibi ngibi
ibi ngibi byinshi, niyo mpamvu bajya bavuga indwara psychosomatique zituruka ku indwara z'umubiri ariko zituruka ku mitekerereze. Ugasanga umuntu kubera kwa kumenyera kutavuga, ugasanga agira indwara zo mu muhogo, agira indwara za anjine, agira za imyingo, ibintu byinshi. Buriya indwara nyinshi hari igihe uzasanga zituruka ku mitekerereze. Swati ni amagambo yapfukiranywe, ni amarangamutima yapfukiranywe, ibintu byose. Ariyo mpamvu akenshi iyo ugiye kwivuza izi ndwara bakunda kugusuzuma bakakubaza, bikasaba ko unahura na psikologe kugira ngo abashe nawe kugusuzuma. Buriya hari ibintu byinshi tugira ngo ni ibintu biba byoroshye, ariko ararongi uko bimara igihe bishobora kuzana izindi ngaruka mbi kandi zikomeye ku buzima buri fiziko bwacu. Ibi rero bisunikira umuntu kwiyanga, kwiheba, kubera ko aba arimo agenda yiyambura agaciro gahoro gahoro. Bimuzanira kwiyanga, kumva yitakarije icyizere. Usanga uyu muntu ari umuntu bigoye kugira ijambo mu bandi, usanga mbese bihita bimubaho nk'akarande ukuntu. Ugasanga nyine yabaye otomatike, ni nk'umuntu bakanda kuri buto, ni nk'irobo bakanda kuri buto igakora ibyo bayitegetse. Ibi rero bimusunikira kwiyanga, kuko ubushobozi bwo kwifatira imyanzuro aba ameze nk'uwabwimwe, bikageza aho nawe akabwiyima. Aha ngaha rero rimwe na rimwe iyo bibayeho igihe kirekire, usanga we arimo yibwira ko nta muntu umwumva. Kandi koko niba ashaka kuvuga oya agahatirwa kuvuga yego, aba yumva nta muntu ushobora kumva amarangamutima ye. Aba yumva ari nkaho ari we ku isi wenyine wiyumva, kandi ubwo burenganzira bwo kwiyumva nabwo ntabashe kubwiha kugira ngo adashyirwa mu kato. Mu gihe nawe utigeze wemerera abandi kumenya icyo ushaka, iyo utemereye abandi kumenya icyo ushaka, bagutwara mu byo babona. Kuko niba utabashije kuvuga oya ukavuga yego, biroroshye cyane ko wababureminga ko batakumva cyangwa se batazi icyo ushaka, batanakwitaho, ariko mu by'ukuri ntabyo baba bazi. Ntabwo uba wadefinishije limite zawe. Buri gihe rero uvuga yego ku byo udashaka, hari igice cyawe uba uri gucecekesha, kandi icyo gice cyawe uri gucecekesha nicyo ahazaza kizakuviramo ibibazo by'uburwayi, bya bibazo byo kutamenya kwiyafirima, bya bibazo byo kutamenya kwifatira imyanzuro, n'ibindi byinshi bisa gutyo. Nkiri aha rero nagira ngo mpite nkubwira ngo ntabwo kwishyiriraho imbibi ari ukwanga abantu, ntabwo kwishyiriraho imipaka ikurinda ari ukwanga abantu, ntabwo kwemerera abantu ibintu byose aricyo kigaragaza ko ubakunda. Kandi kubahakanira bimwe na bimwe utemera ntabwo ari ikimenyetso cy'uko ubanga. Kuko abantu benshi usanga ibi bintu bibatera confusion, cyangwa se birabavangavanga, bakumva ko umuntu niba akubwiye ikintu, kumubwira yego aricyo kimenyetso cy'uko umufitiye urukundo cyangwa umwumva. Ariko oya ntabwo ari igisobanuro cyo kwikunda, ntabwo ari igisobanuro cyo kuba umunyabugugu. Niba umuntu agusabye icyo udafite, ntabwo ari ngombwa ko ukimwemerera ntacyo, cyangwa se wenda nawe ugikeneye, niba muri ako kanya udashobora kukigomwa ngo ukimuhe, ntabwo ari ikimenyetso cyo kutagira umutima,
ahubwo ni ikimenyetso cyo kubaha no kwiyubaha no kubaha amahitamo yawe no kubaha aho ubushobozi bwawe bugarukira no kwita ku mbaraga zawe no kwemera ibyo ukeneye nabyo ko bifite agaciro. Kuvuga oya rero ku bindi rimwe na rimwe ni ukuvuga hoya. Kuvuga oya ku bindi rimwe na rimwe biba bisobanuye kuvuga yego kuri wowe, kubera ko niba uvuze oya ku bandi, wowe hari ibyo uba wiyemereye kandi ukeneye. Ushobora rero kwibaza uti niba narakuriye muri iyi mimerere cyangwa se niba nsanze ndi muri iyi mimerere, nabaye otomatike nemera ibintu byose nk'ibyemewe, bingora kuvuga oya, nkasanga iteka ndi ku murongo w'inyuma mu bikenewe, nishyira inyuma mu bikenewe, ahubwo abandi nkabashyira imbere cyane. Ntararenga ahangaha navuga ngo burya ngo ujya mu kinyarwanda baravuze, buri munyarwanda azi ubwenge, mu migani kenshi tuzajya dusangamo amabanga, kandi kuko ngo umugani baravuga ngo umugani ugana kariho. Umunyarwanda yaravuze ngo ujya gutera uburezi arabwibanza. Ntuzatekereze ko rero kwiyibagirwa cyane kugira ngo wereke abandi ko bakunda ntago ari ubupfura, ntago ari ubupfura senseroma, ntago ari bwo bupfura. Ushobora rero gusanga wenda usanze ubayeho gutya, ni gute rero watangira kwiga kwita ku marangamutima yawe, kwita ku byo ukeneye mbere yo kwitangira abandi ukiyibagirwa? Ushobora gutangirira ku tu exercice duto cyane, nko kuvuga ngo oya uyu munsi ntago bishoboka, cyangwa se kuvuga uti reka mbanze mbitekerezeho, cyangwa se ugahakana karema uti ibyo sinabishobora, mu magambo magufi. Niba umuntu aguporopoje ikintu ariko ukumva ntago bivamo, ukamubwira uti oya murakoze. Aya ni amagambo arimo icyubahiro, atarimo intambara, kandi yoroheje kumvisha umuntu ibyifuzo byawe. Ntago ari ikimenyetso kigaragaza yuko yego wenda ababikubwiye kuko abikeneye, ariko nawe ufite ijambo ryo kuvuga mu byo ukenewemo, uba ufitemo ijambo, kuko ntago uri nyamugi iyo bijya. Buhoro buhoro rero uko uzatangira kubona ko abantu bose, uko ugenda ukoresha utu tuntu duto dutoya, uzabona ko abantu burya bose batagutererana kuko wavuze oya nk'uko ubyibwira, kandi uzabona ko amahoro yawe yo mu mutima n'umutuzo bigenda bigarura agaciro kuri wowe ndetse no ku bandi. Burya iyo umuntu arinda iyo bwana, buri wese agira tandanse yo kumugana, kubera ko nyine uzasanga nk'umukorege ku kazi, wa wundi urinda iyo bwana ari we baterura ibisinde bagakorera, akazi banze gukora bakaza bakakagukorera, mbese ugasanga nta kibazo kuko haba hari ipunda aho ngaho nyine. Barazi ko nibatagakora kari buhabwe kanaka kandi agashoboye. Akenshi rero nuko ariko uba waraberetse yuko ariko bimeze, ariko niwiga kwiyitaho ukiga kugira limite, ukiga guhakana aho biri ngombwa, ukabikora mu kinyabupfura, ibyo ngibyo nta hantu biba bihuriye no kutita ku bandi. Kandi uzasanga ko mu by'ukuri hari abazabikwangira yego, ariko abazabikwangira ni ba bandi n'ubundi batari ngombwa ko muba muri kumwe. Umuntu uzakwangira ko washyize limite ku buzima bwawe, umuntu uzakwangira ko wavuze oya ku bitakugenewe, uwo muntu ntago n'ubundi azaba akwiye kuguma hehe mu buzima bwawe, kuko umuntu mu by'ukuri nyawe
ni uwubaha ko uburenganzira bwe bufite aho bugarukira, ubwundi bugatangira. Rero umuntu uwo ari we wese afite uburenganzira bwo kuvuga oya no kuvuga yego aho biri ngombwa. Nta na kimwe umuntu afite uburenganzira bwo kukwangira, akwanze ubwo nyine ni uko nguko, ni uko yari umuprofiteri uprofita hehe, aho ufite intege nke. Ntabwo rero ugomba kwiyibagirwa kugira ngo ukunde ukundwe. Hari umuntu wavuze ngo ubundi ukundwa na bose uri amafaranga. Ntabwo wagenewe gukundwa n'abantu bose. Hari abazagukundira izo limite zawe, hari abazazikwangira, ariko abazagenda tampi, puruvi yuko usigarana amahoro yawe kandi ukumva uratuje, ukirinda uko gucecekesha ijwi ryawe bizakugiraho ingaruka nyuma yaho. Ntabwo rero ugomba kwitanga kugeza hahandi ushira, kwitanga kugeza wowe ushize, ugashirirwa witangiye abandi kugira ngo ukunde wemerwe. Ntago aho ngaho ariho urukundo ruva, ntago ariho konsiderasiyo ituruka. Nawe ukeneye kwiyitaho no kwita ku byo ukeneye kugira ngo ubone no kwita ku byo abandi bakeneye. Nsoza rero nagira ngo nkubwiye ngo niba kuvuga oya bikugora, ntukihutire kwicira urubanza ngo wumve ufite kiripabilite. Ahari wasanga atari intege nke ufite, ahubwo waramaze imyaka myinshi utoza ubwenge bwawe, unatozwa kwita ku bandi kurusha uko wowe wita ku byo ukeneye cyangwa kuri wowe ubwawe. Kandi urugendo rwo kwisubiza cyangwa se kwigarukaho, kwisubiramo, rutangirira ku kwemera ko nawe ufite uburenganzira bwo kugira imbibi, bwo kugira amahitamo yo kuvuga yego cyangwa oya igihe bibaye ngombwa. Ntabwo ugomba rero kwiyibagirwa kugira ngo ukundwe. Ugukunda n'ubundi azubaha imbibi zawe. Reka rero nsoze ngira nti nk'uko umugano utavunika, nawe ntabwo ugomba gukomeza kuvunwa n'ibyo, kandi nubwo byaba biremereye gute, menya ko nk'uko umugano ugenda ugakubitwa n'umuyaga ukunama ukagenda ugakora hasi, nawe ukunamuka. Nawe ibyo unyuramo byose ntabwo ari ibyo kukuvuna, ntabwo ari ibyo kukunamisha burundu. Ushobora kwishakamo imbaraga ukongera ukunamuka, ukema, ubuzima bugakomeza. Reka nsoreze rero aha ngaha ikiganiro cya none, nkomeza kubashimira cyane abatugaragariza ko bakurikira ibiganiro byacu, abarundi n'abarundikazi ndabagumbiriye cyane, muri inshuti zanjye. Abanyarwanda namwe mudukurikira, sinabona icyo mvuga, gusa nishimira ruturu zanyu, mesaje munyoherereza inibogisi ndazibona, ni ukuri kandi ndabashima cyane, kubera ko ibyo dukora biba bigaragaza ko bibyara umusaruro, binafite akamaro, binagirira akamaro benshi, bikadutera motivasiyo yo gukomeza. Turabashimiye rero cyane kandi turabakunda cyane, kandi abarimo guca mu bihe bikomeye tubabwira ngo mukomere, uyu munsi ni ahacu kandi n'ejo duhere none tuhubaka, byose birashoboka. Hari ijambo nkunda kubwira abantu ngo ibyo wanyuzemo, hari ibintu byinshi wanyuzemo byagombaga kuba byaraguhitanye, ariko uyu munsi niba ugihagaze ubasha kumva iki kiganiro, ni uko hari byinshi Imana yakurindiyemo itashakaga kugenda, hakaba hari impamvu ubwo burinzi ukibufite kuri wowe. Ayo mahirwe rero yabyaza umusaruro, niyo wakambakamba, niyo wagenza amano, niyo wagenza umutwe,
ntago nzi uko ubigenza n'imbaraga zawe, ariko wongere wicume gato uha ubuzima amahirwe yo gukomeza, kuko uko biri kose imbere ni heza. Ngaho rero reka mbabwire ngo naha akagaruka, kandi ndabakunda cyane. Mbararikiye live yo ku cyumweru saa 8, kuko nayo bararikiye ubushize. Live yo ku cyumweru saa 8 izaba ivuga kuri parentalite parallele. Ubushize twavuze kuri coparentalite, cyangwa uburyo abantu batandukanye bagerageza kurera abana bari kumwe, bakaba batakibana ariko bacyasima inshingano za kibyeyi hamwe. Igihe rero bidashoboka, habayeho ngombwa ko habaho parentalite parallele, icyo kintu tuzagisobanukirwa neza, turebe uburyo bigomba kumanajingwa, kandi ubuzima bw'abana ndetse n'umutekano wabo bigakomeza kurindwa. Ngaho rero murakoze, naha akagaruka. Love you so much.